Morning, morning, nizere ko mumeze neza, ariko njye ntabwo nishimye kuko ntabwo muri kuzana screenshot zanyu za Fast Money muri groupe ya Telegram. Ubu ndagira ngo nkubwire ko muri description noneho ubu wabasha kujyayo ugasangamo link ya groupe ya Telegram, ugashyiramo screenshot yo kuri Fast Money kugira ngo ube wabasha kubona iyi VIP zero, kuko birarangira uyu munsi kuri 27. Uti bigenda gute rero? Ntago bigoye, ntago bigoye. Uza hano kuri mine igihe uhari, ku buryo uyu musuperiyo wawe ari kugaragara, ugafata screenshot, ukanda kuri volume yo hasi ndetse na buto yatsa, ukabifatiraho icyarimwe, ugafata screenshot. Hanyuma ushobora kunyandikira kuri WhatsApp kuri 0789523405. Ndazisubiramo: 0789523405, nkahita nkuha link ya Telegram, ugashyiramo iyo screenshot kugira ngo saa 6 z'ijoro uyu munsi kuri 27 haze kugera wamaze kubona VIP zero. Cyangwa se n'ubundi ukajya muri description y'iyi video, ubu harimo link ya Telegram, ugashyiramo iyo screenshot. Ubu ntabwo nari nashyizemo link kuko nizeraga ko murajya kuri Telegram mugashakisha groupe yitwa Iwacu Ni Byiza, ariko nabonye mutari kuyikora. Gusa hari abantu babiri babikoze, bashyizemo screenshot zabo, nubwo nazo zitameze neza kuko superiyo wabo ari we njye ntago ari kugaragara. Reka nizere ko murabikora vuba cyane. Umuntu utari bubikore akarara atabonye VIP zero navuge ngo sinamubwiye. Mugire vuba vuba. Ubonye biri kukugora wanyandikira kuri WhatsApp kuri nimero nababwiye, cyangwa se n'ubundi ukanyura muri description. Ni ibintu byoroshye, ukanda hariya, ukaza hano, ukazamura. Iyi niyo link ya Telegram, uyikandaho. Hanyuma uhita uza hano ugakanda kuri join group. Hanyuma urabona ko bihita byikora, uhita uza ugakanda kuri kano kantu. Urabona bahita bakwereka storage ya telefone yawe, utegereza ho gato witonze. Hanyuma uhita ureba ya screenshot umaze gukora, ukayikandaho gutya, ugahita uza hano kuri kano kantu ko kohereza. Ibyo byonyine biba bibaye rwose. Nizere ko muri buzane screenshot zanyu. Umuntu utari bubikore nandenganye, dore uyu munsi niyo tariki ntarengwa. Reka mbifurize amahirwe masa, mubikore neza. Mbifurije amahirwe masa, naho ubutaha. Cawu cawu.